Ariko uwo mukobwa n'uwo muhungu basohotse ntazi ahantu nyine bagiye. Numvaga ko ari ugusohoka bisanzwe, wenda umuntu agiye nko kuri toilette, cyangwa se agiye kwitaba nka telefone, cyangwa se agiye no kumva n'akayaga hanze. Nyine ntabwo nigeze mbyitaho. Ahita agenda akinga urugi. Amaze gufunga urugi ndamubaza nti se kubera iki uri kumbuza kujya kureba Aline, ni ukubera iki? Arangije arambwira ngo umva ngo ntabwo nguri busohoke aha ngaha, ngo ese ngo iyi nzu winjiyemo ngo ni iyande? Ndamubwira ni iy'umukobwa w'inshuti yanjye witwa Aline nyine. Arangije aravuga ngo umva ngo rero ngo yakubeshye, ngo niba yakubwiye ko iyi nzu ari iyiwe ngo yakubeshye, ngo iyi nzu ni iyanjye, genda ujye kureba no mu cyumba ureke imyenda irimo ari iy'uriya mukobwa w'inshuti yawe. Ndagenda kuko ninjira mu cyumba, maze kwinjira mu cyumba mparebye nsanga ko iyo myenda irimo ntabwo ari iya Aline nk'uko nari nsanzwe nyizi. Ikintu nakoze ubwo ngubwo nyine narwanye nawe ndi gushaka gusohoka yanga ko nsohoka, turarwana ku buryo nanamuciye n'ibisebe nawe anca igisebe. Turarwana, tumaze kurwana numva noneho ngeze aho imbaraga, ariko ubwo twarwanaga nyine ikintu yashakaga cyari ukugira ngo amfate ku ngufu nyine turyamane. Noneho mu kuryamana abona ndabyanze, abona nanze ko ndyamana nawe, ndamugana ntabwo ndi buryamane nawe. Abonye rero byanze nibwo yakoresheje imbaraga nyine, akoresha imbaraga. Amaze gukoresha imbaraga turarwana bigeraho numva imbaraga zanjye zishize, ndamureka nyine akora ibyo akora. Amaze kubikora amfata ku ngufu birarangira. Ijambo yambwiye, ijambo nibuka yambwiye nuko yambwiye ngo, yarambwiye niba ntibeshye, yarambwiye ngo ninambare ngo ngende ngo ubundi tuzavugana. Mumaze kuryamana? Tumaze kuryamana yarambwiye ninambare ngende ngo tuzavugana. Nta kindi kintu nakoze nyine, urumva nari ndi no kurira kuko ntabwo ibyo bintu byari binshimishije. Numva ni ibintu bibabaje cyane, ntabwo ari ibintu byari kunshimisha ku buryo nari kwicara aho ngaho ngo nganire nawe, cyane ko ntari nanasanzwe namumenyereye. Icyo gihe narasohotse, maze gusohoka ndataha ngera mu rugo. Mu kugera mu rugo nyine nta muntu n'umwe nigeze mbibwira kuko ntabwo nari nzi ikintu kibyihishe inyuma. Nzi ko wenda mfashe ku ngufu birangiye nyine, wenda birangiriye aho ngaho, nta kindi kintu kizakurikira.